Ariko abapasiteri b'iki gihe nabo basigaye ari abatekamitwe koko. Muretse kugenda mutacika we. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Do you understand? Meze ati se mani kubuze? Ntabwo muzeho cyane mwa. Nose wabaga he? Nari naragiye ahantu, ariko ntabwo natinzeho cyane. Rero imipangu ni yanyu? Ikibazo nibagiwe Bibiliya. Bibiliya ntabwo ari ngombwa, ahubwo tugenda. Bombastic side eye. Ariko iyi pasiteri byo muri iyi minsi bisigaye byose byarigize. Eye. Do you understand? Ko sha nkawe reba iki gikote wambaye kiriho rutazeri, kuko nkawe uracyari umupasiteri cyangwa mugiye gutuburira abantu barahirya ndabazi. Uvuze ngo icyo wambwa i? Inanasi mu cyaro. Simbizi ibyo murimo muravuga. Ariko ubundi wambwira. Mayi harimo na kanseri. Niba ari ibingibi imbwa yahuriye nabyo ku mugezi yarahuritse pe. Oh, no. Gasiha. Reka nari nakubwiye ko tutabura umwaka turi kuza. Ahangaha najya nkubwira. Ni ahangaha. Ni ahangaha twageze, tugende ahubwo. Nuriya se? Nuriya ntazamubwira afite byata yeza akuzwe. Yewe ndi umwisilamu. Assalamu alaikum. Ko mbona mureba nta n'ubwa mbere mwumvishanye isuhuzanya wa salamu alaikum? Twari turi kumenya. Ahubwo nimubwire ikibazanye hakiri kare, kuko ngewe nta kanya mfite ubundi kwihuta, hari n'izindi bizinesi ngiyemo. Twe turakoze b'Imana. N'ukuntu nari maze iminsi nakubita abakozi. Ahubwo se waba rubaye iki? Twe turi abakozi b'Imana, kugira tukugezeho ubutumwa bw'Imana genda ubanze uzane akantu ko kunywa, dore n'icyaka cyatwishe. Ariko ntabwo. Nawe se n'uyu mugenzi wawe niwe? Cyane rwose, turi kumwe. Kanze kubakira mu byubahiro byanyu, nizere ko muri busengere neza nkafasha. Sawa, wabukoze. Muze tugende. Wabukoze, tugende. Ndibutse, umva rero, hariya mu nzu nari ndi kwica imbeba, kandi imbeba nari ndi kwica nabonye zifite amahane, muze mwicaye hano kugira ngo zitabarya, kandi kwa muganga namenye ko nta miti yazo ivura ihari. Hari reka tujye kwicara. Mwe mwicaye aho, urumva gasore, Reka tubihange amaso. Niyo yazana imyembe nawe batwazirya. Ntari biri. Uko bimeze. Sawa, nyamukecuru wawe mu cyaro byari byifashe bite? Arakomeye. Arakomeye rero, muteyo ryari? Ejo bundi navuyeyo ari imyumbati njyana. Ubimbwira tukajyana ko. Ntuzi ukuntu yangiye ubu. Oya, mbega uko naguhekeye. Turiza. Oya, ntari. Kazawe. Uzasubireyo ryari se? Kuri Noheli nzongera yambara. Wagiye, tuzajyana. Eee, tuzajya. Ubivuze ikintu uzana. Nari nabikubwiye, nari nabikubwiye. Aha hora ni ikizana. Wagende nawe. Nga muri firigo harasigayemo imyembe ibiri, kandi imyembe ibiri ndabizi iri bubazimanire nk'abantu b'abapasiteri nyine, murareba ukuntu mwigenza mwitemo. Aka ngaka gahiye rero amenyo. Nizere ko noneho kabaye. Si imyembe yawe imeze ute ko idahetse nyine? Ubu koko ni ikwirohariza ya koko. Oya, ni nupfa kurya nta. Hari ikintu Imana igiye ngo ntabwo twakubwira ijambo ry'Imana utabanje. Ibyo birumvikana rwose. Aha amafaranga ari kuri MoMo, ntabwo wampa MoMo. Ariko iyo nza kumenya ko muri bunturije abakozi b'Imana, ntabwo nari kubakira. Umva izina yitwa. Ihangane rwose, gerageza natwe niko. Ntacyo uza. Amazina yawe ni ayahe? Ko mbona Gakwaya Bodiriva, amazina yawe ni ayahe? Gakwaya Sumuta. Noneho namaze kubinoza neza. Reba kuri MoMo yawe, umbwire ikintu uri kubonaho. Nizere ko ubu yagezeho, ndabizi neza kandi. Imana iratubwira umugozi wanjye ikote rihari harimo urumogi. Iryo kote si irya Petit Frere. Ahubwo se uwo mugozi uri hehe? Umanuka hano mu gikari ariko ubona burya yari yaryamye simba kigiye. Run. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Musigaye munitwaza intwaro. Uramwishe mwa. Action. Nawe ukore subscribe.